Mu mpamvu zitangwa zituma u Rwanda rwaratoranyijwe ngo rwakire inama mpuzamahanga izaganira ku bijyanye no kuringaniza urubyaro, ngo nuko u Rwanda ari igihugu kimaze gutera intambwe ikomeye mu rwego rw'ubuzima, by'umwihariko mu kugira umubare munini w'abitabiriye iyi gahunda ndetse no kugabanya impfu z'abana n'ababyeyi. Uyu ni umuyobozi wa Bill and Melinda Gates Institute for Population and Reproductive Health. Picked Rwanda because of our recognition. Twahisemo u Rwanda kubera ko tubona ko rwateye intambwe igaragara mu rwego rw'ubuzima ndetse no mu kuringaniza urubyaro. Iyo urebye imibare usanga ari by'agatangaza, aho habayeho kuzamuka mu mibare y'abaringaniza urubyaro ku buryo bugezweho, bakava ku kigero cya 4% mu mwaka wa 2000 bakagera kuri 48% mu mwaka wa 2015. Nubwo ariko amahanga ashima urugero urwego rw'ubuzima mu Rwanda rugezeho, by'umwihariko muri iyi gahunda yo kuboneza urubyaro, Minisiteri y'Ubuzima yo ivuga ko hagendewe ku ntego bari bihaye yo kongera umubare w'abakoresha ubu buryo hatari hagerwa ku rugero rwifuzwa, dore ko ngo bumvaga bakongera abakoresha ubu buryo bwo kuringaniza imbyaro bakagera ku kigero cya 70% mu mwaka wa 2020, kandi kuri ubu bikaba bikiri ku kigero cya 48%. Gusa ngo ku bufatanye n'inzego zitandukanye iyi ntego izagenda igerwaho kuko hari ibigenda bikosorwa. Na migambi twakoze navuga nka Vision 2020 cyerekezo 2020 cyangwa IDPRS ya kabiri, hari intego twari twihaye zo kugeraho, zirimo ko kongera abakoresha uburyo bwo kuringaniza imbyaro cyangwa kuboneza imbyaro bakagera hafi ku kigero cya 70% mu mwaka wa 2020, tukaba tugeze kuri 48%. Tukaba tubona ko harimo urugendo rurerure dukwiye gukora, twumva ari ibintu bishoboka, ariko tukabona ko tutigeze twihuta nk'uko twateganyaga kugira twihute. Imvire iyo igize ikikoma mu nkokora ugasanga hari abavuga batari ko ubu buryo bushobora gutereza ingaruka, ntago abantu bakomeza kuza bihuta ari benshi. Icya kabiri, aho izi serivisi zagomba kuba zitangirwa nabyo nk'uko mubizi, u Rwanda igihugu cyacu cyagiye kigerageza kwiyubaka. Ntekereza ko gahunda twatangiye yo kujyana uburyo bwo kuboneza imbyaro ku mudugudu, ku buryo n'abajyana mu buzima bazajya babitanga, inzitizi yo gukora ingendo ndende ujya gushaka ubwo buryo bwo kuboneza imbyaro, iyo ngiyo nayo turizera ko ishobora kuvaho ku buryo twakongera abafata ubwo buryo bwo kuboneza imbyaro. Iyi nama mpuzamahanga iganira ku bijyanye no kuboneza urubyaro muri uyu mwaka wa 2018 izaba ibaye ku nshuro yayo ya 5, akazaba ari nabwo bwa mbere ibereye mu Rwanda. Debut Console Iradukunda, RoyalTV.